Tangira agafilimi kacu k'uyu munsi, umugore arimo ahamagara avugana n'umugabo kuri telefone. Nuko umugore bigaragara ko yari yitsimbye, arimo amubwira ati: "Se wageze ahangaha?" Amubwira ati: "Ndi hasi." Ati: "Ahubwo se nzamuke?" Umugore aramubwira ati: "Ihanganamo iminota 5, ndaza kuguhamagara." Ako kanya umugore yahise ahaguruka, maze guhaguruka ahita ajya kureba umugabo we n'umwana we bari barimo bitegura benda kugenda. Arangije aramubwira ati: "Se nizere ko mugiye kugenda aka kanya." Nuko umugabo ahita amubwira ati: "Turangije kwitegura, ubu ngubu turagiye." Umwana aramubwira ati: "Byaba byiza uje tukajyana." Niko bamusabaga. Arangije aramubwira ati: "Mwagenda, ahubwo nkabategurira ibyo kurya mukaza gusanga nabitunganyije." Umwana aramubwira ati: "Ndashaka pizza, pizza niyo nkunda, niyo nkumbuye." Hanyuma yahise ababwira ati: "Noneho mwagenda, nanjye ndasigara mbategurira ibyo muri buze kurya." Baramusezeye. Bamaze kumusezera atababwira ati: "Ndabategereje, ariko ntimuze kwihuta, nta kibazo mwe mutinzeho." Yahise akinga, avuga ati: "Noneho ngiye guhura n'umukunzi wanjye nkunda cyane." Afashe telefoni, amaze gufata telefoni ahita amuhamagara, amubwira ati: "Noneho ubu ngubu wakwitegura ukaza, ubu noneho bagiye." Akivuga ngo bagiye se, avuga ati: "Bande?" Ahita amujisha, aramubwira ati: "Ni ibyombo rwose, nari ndimo noza ibyombo, ndabisoje." Ati: "Ibintu byose ndimo nkora ndabisoje, ubu waza, ubundi tayari." Hanyuma umugabo nawe yahise azamuka afite ibyishimo, avuga ko agiye guhura n'umuntu bamaze igihe bakundana. Umugore nawe yahise aza aha ngaha, ahita atangira kwitegura, avuga ngo umugabo dukundana azi ndimo udasa neza. Yaraje atangira kwitegura, wumva ko afite ibyishimo. Hashize akanya yahise yumva umuntu ukomanga, arangije aramubwira ati: "Ni karibu, wakwinjira." Ariko ahita ajya kumureba, arebye abona aracyambaye impeta, ahita ayikuramo arayihisha. Nuko ahita agenda yihuta agiye kumwakira nk'umuntu yari akumbuye, nk'umuntu bakundana. Amurebye abona yambaye neza, nuko bahita basuhuzanya bishimye nk'abantu bakundana. Amuhereza indabo, aramubwira ati: "Izi ndabo rwose zigaragaza urukundo ngukunda." Umugore aramubwira ati: "Nanjye ndabona ari nziza, ntabwo naherukaga impano y'indabo." Ati: "Ni ukuri urakoze." Akimara kumusuhuza yahise atangira amazi ati: "Se umunsi wawe wagenze gute?" Ubona bishimye, amubwira ati: "Noneho ndagutegurira iki kugira ngo tuze kuryoherwa?" Umugabo yahise aza yihuta, avuga ati: "Nibagiwe amazi," kuko bari basize ku meza. Naje aravuga ati: "Se uyu ninde? Wowe uri iki?" Batangira kubazanya we na wa mugabo. Hanyuma uyu mugore yahise atangira kuvuga ati: "Uyu ni Felix, uyu ni Tommy." Arangije amubwira ko yaraje gukora ibintu bijyanye n'amatiyo y'amazi, kuko yari yapfuye mu gikoni. Nuko umugabo aramubwira ati: "Nta kibazo cy'amatiyo ariko dufite." Nuko umugore amazi ati: "Se urateka ku buryo wamenya ko ari ikibazo cy'amazi?" Nuko aramubwira ati: "Se ubundi umuntu wambaye neza gutya nta gikoresho afite yaje gukora iki?" Umugore atangiye gusobanura, aramubwira ati: "Ntabwo ari ibyo ngibyo, yaje kugira ngo abanze arebe aho ikibazo kiri, azagaruka gukora nyuma. We akora kinyamwuga, ntabwo akora nk'aba bandi bababeshya." Ubwo umugabo nawe yahise yijijisha, bisa nk'imuyobeye, ariko asa nk'ucekingamo. Arangije arababwira ati: "Rero ibintu byanyu byarapfuye, bikeneye kubikora." Umugore aramubwira ati: "Wabibonye ibyo nakubwiraga?" Arangije amazi ati: "Se Tom ari hehe?" Tom ni wa mwana wabo. Umugabo aramubwira ati: "Tom namusize mu modoka." Ati: "Ubu se urumva afite umutekano ku buryo wamusiga wenyine?" Arambwira ati: "Ariko ndabizi neza ko afite umutekano." Arambwira ati: "Ariko wakabaye ujya kumureba," ati: "kuko ushobora kujya kubona ukabona agize ikibazo. Se amazi si wabonye?" Umugabo ahita aramubwira ati: "Amazi nayabonye." Ariko umugore muri make rwa rurabo yari yaruhishe kugira ngo ataza kurubona. Nuko ahita amubwira ati: "Ntugasige umwana mu modoka," ati: "nta nubwo biba ari byiza." Yahise amusezera. Umugore yahise avuga ati: "Noneho ndafashwe." Umugabo nawe yari yaje, arangije avuga ati: "Ndashaka ko unsobanurira, ese bimeze bite? Ufite umuryango, ariko kuki umbeshya iyo uza kubimbwira kare?" Umugore aramubwira ati: "Uriya rwose ni umugabo wanjye," ati: "turabana." Arangije aramubwira ati: "Ese Tommy numvishije ni umwana cyangwa ni imbwa?" Arangije aramubwira ati: "Tommy ni umwana wanjye," ati: "uriya nawe ni umugabo wanjye." Ati: "Se kuki utambwiye ko ufite umuryango?" Bakomeje gukomeza babiganiraho, Tony na wa mugore bakomeza kuganira. Tony ko yari atunguwe, ari kuvuga ati: "Njye ntabwo mbyumva, ntabwo numva ukuntu twaba tumaze igihe kingana gutya dukundana, ariko nkaba ntazi ko ufite umuryango. Se kuki wabimpishe?" Nuko umugore akomeza amusobanurira, amubwira ati: "Rega n'ubundi na mbere y'uko uza, mariage yanjye isa nkaho yari yararangiye, ntabwo n'ubundi tubana neza. Wowe ugira ikibazo, uyu munsi ngiye biraza kurara birangiye, kuko divorce iraza kuba uyu munsi." Nuko umugabo aramubwira ati: "Se kuki wapanga kubonana nanjye kandi?" Uzi neza ko ari igihe cya divorce. Arambwira ati: "Ibyo bintu ngenda aza kubikurikirana." Yahise yigenda, arambwira ati: "Igihe uzaba uri single uzambwire nze, igihe byose uzaba warashyize ku murongo uzambwire nze, twongere dukundane, dukomeze umubano wacu." Nibwo arambwira ati: "Humura, genda bisoza uyu munsi, ibyo biraza kurangira kandi ntuze kugira ikibazo." Umugore akomeza kumwinginga, arambwira ati: "Ntunkunda?" Umugabo arambwira ati: "Nanjye ndagukunda. Rero niba unkunda kandi nzi neza ko tugomba kubana igihe kinini, tugomba kubana ubuziraherezo, reka uyu munsi ndaza kubikora, uyu munsi ndaza rwose kurana birangije byose." Umugabo arambwira ati: "Ntabwo numva ukuntu uri buze kurangira, ntabwo numva ukuntu divorce yari imaze igihe cyose." Nuko umugore aramubwira ati: "Mbara nukuri ndagukunda, ntuze kugenda wumve ko twatandukana, kuko ndashaka kubana nawe, ni wowe nkunda, ntabwo Felix ngiye mukunda." Umugore yatangiye gufata ibintu, avuga ati: "Reka ntegure sandwich na pizza bari buze kurya, maze ubundi nawe ndaza guha igisubizo cy'uko byaje kugenda." Nuko arambwira ati: "Se uraza kubigenza gute? Njye ni gute twabana ufite umugabo n'umwana?" Arambwira ati: "Kandi akubwiye ko uyu munsi biza kurangira." Ubwo we bakomeje kuganira, amwumvisha uburyo ki biza kurangira, ariko Tony nawe atabyumva. Ariko kuko yaramukundaga, bari bamaze igihe bakundana, bari mu rukundo, bari mu nyenga y'urukundo, Tony nyine yatangiye kugenda agaruka abyumvamo gake gake umugore abimwumvisha. Nuko umugore nawe atangira kwishimamo, ahita amubwira ati: "Reka nze nkwereke uko ndi buze kubigenza." Yagiye ahabika ibintu, arangije azana igicupa cyanditseho ngo uburozi. Tony yahise avuga ati: "Ntabwo bishoboka, nese ubwo burozi ni ubw'iki? Uraza kubukoresha iki? Uburozi buvangwa muri sandwich cyangwa muri pizza?" Umugore aramubwira ati: "Ariko ibintu by'uburozi byo ntabwo wakabyitayeho." Hanyuma Tony aramaze: "Se wa mugore we, ufite ikihe kibazo? Ngiye ko nemeye ko ngomba kugenda, nta kibazo gihari." Nuko umugore aramubwira ati: "Ngiye mfite amahitamo, mfite kuguhitamo nkareka umuryango wanjye nkaza tukajyana." Tony noneho byahise bimucangira rimwe, aravuga ati: "Ntabwo bishoboka." Umugore aramubwira ati: "Birashoboka cyane 100%, ndabizi ko ndibuze kubikora bigakunda. Ahubwo icyo nshaka wowe ni uko wampa umwanya, ubundi ukandeka nkikorera ibintu byanjye uyu munsi, bikaza gukunda." Umugore yaramuretse, amusaba ko yagenda. Nuko Tony nawe aragenda. Umugore atangira gutegura, kuko yari azi neza ko ari buze kubikora, ubundi bikaza kujya ku murongo, hanyuma wa mwana ngo ni Tommy na Felix ari we mugabo we bakamuvira mu buzima, agasigarana na Tony, kuko yumvaga ko ari we muntu yishimira cyane, bashobora no kubana, bakabana igihe kinini, kuko ari n'abakunda, kabone ko bari bamaze igihe kinini bakundana. Ndagusaba ukande subscribe kuri channel yacu niba izi nkuru zikuryohera n'izi dufilimi tuba dusobanuye, ukande like, unasharinge inshuti zawe. Komeza agafilimi kacu. Umugore yatangiye kugenda avangavanga ibintu, nuko akora no kuri bwa burozi, ubona ko ari umupango yapanze kandi bigomba gukunda, yabibaze neza ko bigomba gukunda. Atangira kugenda atonangirizaho ko byari kuvanga kugira ngo ategure ibyo bari buze kurya, ubona akavuga ati: "Njyewe ngomba kubikora umunsi, ngomba kubasuza, ubundi nkasigarana n'umugabo wanjye nkunda, nkasigara mu rugo rufite amahoro muri ibi bintu byose." Yamaze kuvanga, bigaragara ko abyishimiye, avuga ati: "Ntabwo nzabyicuza, ibi bintu nkoze rwose mbikoze mbipanga, ngiye nikundira Tony, naho abandi ntabwo bikunda." Yarabiteguye, arangije ategura na jus bari buze gufata. Yakomeje kubategereza ko igihe bari bahanye bari buze kugaruka cyari kigeze, akomeza gutegereza. Agiye kumva yumva baraje. Umwana yaje avuga ati: "Mama, turagarutse." Yaje arambwira ati: "Nabakoreye sandwich rwose, nabakoreye n'ibyo kunywa." Ese arambwira ati: "Reka tubanze tujye gukaraba intoki." Nuko baragenda, bavuga ati: "Nimumara gukaraba intoki muhite mugaruka." Baragiye barakaraba, ise na wa mwana. Umugore nawe abategereje nyine. Mwibuke imipango yabapangiye, mwibuke ko yapanze ko ari buze kubica. Hanyuma yakomeje kubashyiraho pressure ngo baze kurya. Arababwira, baramubwira ati: "Nta kibazo, twe turaje." Umugore yaje umutima utangiye kumurya, avuga ati: "Ese ibi bintu ugiye gukora koko biraza kumpera?" Nuko yahise abumviriza baje. Umugabo ari kumubwira ati rwose, barimo bagana, avuga ati: "Muhungu wanjye, bon appétit, uryoherwe, bino biryo biraryoshye, sandwich ni nziza, iraryoshye cyane." Nuko umugore arababwira ati: "Nimumara kurya muhite mujya kuryama rero, kuko muraba mwamaze kunanirwa kandi munahazi." Nuko umugore yari azi ko deal yaciyemo, yazi ko byakunze, akomeza gutegereza kugira ngo aze guha inkuru nziza Tony ko byakunze. Hanyuma bamaze kubirya bahita baryama, byari bitangiye kubafata, banyweye jus, bariye. Aje asanga neza neza byarangiye, nuko guhita avuga ati: "Umupango wanjye uciyemo." Avuga ati: "Ni gute bwahita bubica?" Arishima cyane, araseka. Arangije yarapanze, yarapakiye ibintu, yabipakiye byose. Arangije ahita yumva ko agiye gusanga umugabo bakundana. Ako kanya arakingura, akinguye afite ibintu byiwe, avuga ati ngo ndagiye. Umugore yakuyemo impeta, ahita avuga ati ubu ngubu ntangiye ubuzima bushyashya. Ubu ngubu rwose umwana n'umugabo bavuye mu buzima bwanjye, ngiye gutangira ubuzima bw'ibyishimo, ubuzima bw'umukunzi wanjye. Akinguye asohotse, ahita amubaza ati ese uri gukora iki aha ngaha? Tony aramubwira ati njye nari nje kukureba. Aramubwira ati se wari uje kundeba, ntabwo twari twavuganye ko ibintu utagomba kubizamo? Nuko aramubwira ati se wabikoze? Ati nabikoze. Arangije aramubwira ati ubu aka kanya ubu uri mu maboko ya polisi kandi njyewe ndi sérieux. Umugore aramubwira ati ibyo ngibyo ntabwo bishoboka, gute wankora ibi bintu kandi nari navuze ko ngomba kuza kubana nawe? Nuko Tony aramubwira ati ntabwo ari imikino ndimo. Yahise amwereka ikimenyetso cy'uko ari umupolisi, amubwira ati jyewe ndi umupolisi kandi ibintu wakoze byose ndabizi, wari wabimbwiye ko ugomba kubikora. Aramubwira ati ubwo hindukira. Umugore yahise ahindukira, amwambika amapingu, aramubwira ati kuki utambwiye ko uri umupolisi? Undi nawe amubwira ati twarahishanye, nawe wampishe ko wubatse, none byose bikugizeho ingaruka. Umugore aramubwira ati ibintu rwose ngo ntabwo ari byo, ati kandi n'ibintu wakoze byose nta kintu na kimwe cyabaye, ati kuko baracyari bazima, ugira ikibazo rwose aba bantu banjye baracyari bazima. Yarakinguye, akinguye ahita ababona, abona umugabo, abona n'umwana, bose bari kumwe. Aba aratunguwe, yibaza uko byagenze. Hanyuma nibwo batangiye kumusobanurira, bamubwira ati rwose uko byagenda kose njye n'umwana turiho kandi turacyari bazima, bashatse kutwica kuko ziriya sandwich waduhaye zari ziroze, ariko ntabwo twaziriye, twazijugunye. Umwana yari afite agahinda, avuga ati kuki wakora ibi ngibi koko nk'umuntu w'umubyeyi? Nuko Tony aramubwira ati ibi ngibi ni ubusazi uba washatse gukora. Kumbi Tony niwe wari wababwiye. Yarasohotse, ageze hanze ahita avuga ati wowe wambeshye ko uje gukora amatiyo, ariko ntabwo uri amatiyo, ndabizi icyakuzanye, ntabwo wari kuzambaye neza gutya. Bahise babivugana. Nuko kuko Tony yari asohotse, arambwira ati jyewe mfite ikarita y'ubupolisi, ati ikintu agiye gukora, agiye gufata sandwich abaroge, ashyiremo uburozi, ubundi ngaze tubane. Icyo nshaka rero ni uko mugomba kuba mwihishe. Nuko wa mugore yahise abatonganya, avuga ati kuki utambwiye? Ahita abivuga byose, avuga ukuntu byagenze n'ukuntu yapangaga kubana nawe ari uko bamaze gupfa. Ubwo rero umugabo yahise avuga ati ibyo bintu byose ndabyumva, na wa mwana avuga ati ibyo bintu mama wari ukoze ntabwo ari byo. Umugore nawe akomeza kuvuga ibintu byinshi, ati jyewe ntabwo mbashaka mu buzima bwanjye, n'ubundi nta kimwe mwari mumariye. Bahise bamujyana, bajya kumufunga, umugabo nawe asigara yishimye n'umwana. Niba wagakunze kano gakuru, kanda subscribe kandi wibuke ugasharinga inshuti zawe.